ejo twatangiye chapter nshyashya ijyanye n'umuryango. Umuryango rero akubiyemo urebye ibintu bibiri. Icya mbere harimo ibijyanye n'imibanire y'abashakanye. Icya kabiri hakabamo no kurera abana cyangwa se parenting. Ni mu buryo bw'inshamake ariko hamwe na discussion zitugira no kungurana n'ijambo ry'Imana. Ni iby'ingenzi, ni basics z'ingenzi zibasha kudufasha kumva neza. Rero mbere y'uko tujyaho nagira ngo dufate iminota nk'itatu twongere dusome icyanditswe tutabashije gufata mu mutwe mbere y'uko tuza kongeraho ikindi dusohoza uyu munsi. Matayo 28 umurongo wa 19. Numva ari umurongo umwe woroshye cyane, ngombwa ko buri muntu wese awufata mu mutwe. Some of the verses to memorize ni za verses ziba zikubiyemo byinshi mu byo tumaze kwiga. So muri step ishize twari dufite iyi verse ya 28 Matayo umurongo wa 19. Ni byiza gushakisha akanya in our minds, mu bitekerezo byacu, kugira ngo dushyiremo verse neza tuyisesekemo, kandi ndatekereza ko iri buze kujyamo kuko baratubwiye ngo dufite terabyte 2.5 capacity y'ubwonko bwacu. Ntabwo rero hose haba huzuyemo ibindi bintu. Ntekereza ko habura ahantu hajyamo some scriptures z'ingenzi. Ese shimwe cyane. Ndumva rero twasoma Matayo 28:19 nabishize hano kuri screen. Aravuga ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, part 1, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Twasubiramo. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Ongera dusubiremo. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana ndimo ndabivuga kwanjye. Mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Twasubiramo nanone. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Twongere dusubiremo. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Twongere dusubiremo. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Karibu n'abandi barimo kuza. Ushobora gukanda handitse join with audio kugira ngo ubashe kutwumva. Iyo utarimo twumva nicyo kibazo cyo gihari. Twa join with audio then ukabona kutwumva twese. So twasubiramo rimwe. Nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Turekera aho ngaho kubireba. Ninde twasubiramo tutahareba noneho? Abaje none aha ngaha. Turimo turafata mu mutwe umurongo uri muri Matayo ibice 28 umurongo wa 19. Turimo haravuga ngo nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Hari umuntu ushaka kudufasha? Hari umuntu ushaka kuvolunteeringa kuvuga ko hafata mu mutwe? Mwiriwe. Mwiriwe Ernestine. Mwiriwe. Ernestine wiriwe neza. Matayo 20. Yego. Matayo 28:19. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwana n'Umwuka wera. Wasubiramo. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina ry'Imana Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Urakoze cyane. Ni mu izina rya Data wa twese. Okay. Undi ninde wagerageza?
ikani agerageza nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa mubatiza mu izina ry'Imana n'Umwana n'Umwuka wera. Ni mu izina rya Data wa twese Ben. Merci. Thank you. Nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Thank you. Amen. Hari undi umwe ushaka kugerageza? Parfait. Parfait yasabye yazamuye ikiganza. Mugende muhindura amahanga yose mubatiza mu izina rya Data wa twese ry'Umwana. Bibagiyemo abigishwa ariko nibyo mugende muhindura no mu mahanga yose abigishwa. Yego. Okay. Mu mutwe turekera aho ngaho ni Matayo 28 umurongo wa 19. Nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Ni practice nziza kugerageza gufata ibyanditswe mu mutwe. Niyo ejo bundi cyangwa nyuma yo kwezi waba utabyibuka neza ariko hari biba byasigayemo kandi igihe kimwe bizaba ngombwa ko bikenera uzabumva Umwuka wera bizanye wibuke wibagirwa ahantu wabiri. Thank you. Ndumva noneho rero twakomeza kuri intuza yacu. Nanze ko uyu munsi tuza gufata ikindi mu mutwe kandi cy'ubushize twagifashe. Ndumva ko iki ngiki twagifashe neza. Ejo rero twarebye intambwe ya 12 ivuga ku muryango. Tubona yuko kugira ngo habeho family cyangwa se umuryango, umugabo n'umugore imbere na mbere, nubwo hazaho n'abandi nyuma abana, ari umugambi w'Imana, ko atari umuntu wabitekereje, ko ahubwo urugo cyangwa se umuryango ari initiative y'Imana. Iyo yarebye umuntu ibona ko bikwiriye nk'uko twabibonye muri Genesis igice cya 2 umurongo wa 18. Tubona yuko rero Imana yabaremye umugore ngo abe umufasha w'umugabo, ko bombi buzuzanya kandi bakagira ubumwe, bombi bakaba umwe. Tubona nanone yuko kugira ngo inshingano bagenewe bazigereho, ni uko dushingiye kuri iki cyanditswe kiri muri Tangiriro ibice 24 na 25, nubwo kigenda kiriho kiba quoted n'ubundi nyuma, ariko umuntu not umugabo agomba gusiga mbere na mbere, then cleaving to his wife or husband, akabana n'umugore we cyangwa umugabo we akaramata. Cya gatatu noneho bakabona kuba umubiri umwe muri ubwo buryo bikurikirana. Hanyuma twabonye ko bagomba kugira ubwigenge nyine, ariko gusiga hagati yabo kugira ngo birinde influences z'ahandi, cyane cyane zo mu miryango bakomokamo. Ikindi tubona ko kuba umubiri umwe bivuga ko nyine bari mu bumwe bahuje, ntabwo ari competition, kandi hazamo no kuba bagomba kubana bakanaryamana bagakora imibonano mpuzabitsina. Kandi tubona ko n'imibonano mpuzabitsina ari impano Imana yabahaye, ndetse ikaba n'uburyo Imana yahisemo ko bagomba kororoka. Twabonyeho inshingano z'abagabo mu Efeso ibice 5:25. Tubonamo ko abagabo bafite inshingano zo gukunda abagore babo, tubona ngo bagabo mukunda abagore banyu kandi bakabakunda ku kigero cy'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira akaripfira. Ni ukuvuga ko abagabo bagomba gukunda abagore kandi modo yabo ni uko Kristo yakunze
itorero, so bibaye ngombwa ko banabitangira bagomba kubitangira. Ikindi ni uko bagomba kubakunda nk'uko bakunda imibiri yabo, nanone twarabibonye ejo muri ibi bice 5, bakabakuyakuya bakabafata neza nk'uko babikorera imibiri yabo. Ubona kandi nanone icyanditswe kiri mu Bakolosayi ibice 3:19 bongeraho kubabuza kubasharirira cyangwa se kubashihura, kubera ko bagomba kuba mu bakunde ntimubasharirire. Petero ibice 3:7 nanone hongera kongeraho izindi nshingano twasomye ejo zitubwira yuko abagore bari nk'inzabya zoroshye, ko stili baduha inshingano yo kubakunda ndetse no kububaha nka bene data dusangiye Kristo cyangwa se dusangiye umurage muri Kristo. Hanyuma rero tubona n'inshingano z'abagore ku bagabo. Tubona ko abagore Imana yabaye inshingano yo gusubmitinga, kwiyegurira abagabo mu bintu byose, ku kigero cy'uko itorero rigiyegurira Kristo cyangwa se risubmitinga kuri Kristo rikamwubaha muri byose. Urwo ni cyo cyitegererezo cyangwa se niyo extent abagore bagomba kubahamo abagabo no kubiyegurira. Hanyuma nanone twabonye muri Petero wa mbere tubwira ko niyo ababa bafite abagabo badakijijwe, ingeso zabo nziza ndetse nuko kububaha bishobora ngo hari bitume abagabo bahindukira nabo bahimbaze Imana bakizwe. Tubona yuko submission atari necessarily compliance, kubera ko mu bintu bijyanye n'ibyaha umugore kubaha umugabo mu nshingano ntabwo bisobanuye ko no mu gihe ari bimusabye gukora icyaha agomba gukora ibyaha cyangwa se gutuma urugo rusenyuka, ahubwo ko icyo gihe n'ubundi atarekeye aho kumwiyegurira, ariko adategetswe gukora ibintu binyuranyije n'ijambo ry'Imana. Twarabibonye tubona ko submission is not necessarily obedience, nubwo obedience ari key point muri submission, ariko ko mu by'ukuri atari necessarily compliance iyo bigeze mu bintu bijyanye no kutubaha Imana. Tubona yuko kandi icyo nibuka kindi nuko iyo umugabo, kugira ngo bishoboke nuko umugabo agomba kubahiriza inshingano ze zo kuba umutwe, hanyuma n'umugore nawe akubahiriza inshingano ze. Iyo umwe muri bo atabashije kuzubahiriza, biba ngombwa ko mugenzi we aziba icyuho. Ibyo ngibyo rero bikaba biba ari ikibazo ku bijyanye n'intego y'urugo mu buryo the Bible way, mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Ndumva aricyo twavuze ejo, ni naho twagarukiriye. Niba nta kibazo gihari kuri ibyo ngibyo ejo twarebye, niba nta kibazo gihari cyangwa se igitekerezo, twakomeza. Silence ivuze ko ntacyo, nuko iyo pratique dufite. Dukomeje rero hano mu nguni, dukomeze turebeho urabona aho nashyize kiriseri ibyo tugomba kuganiraho. Aravuga ngo Bibiliya ivuga ko umugore agandukira umugabo we. Ntabwo hano bongeyeho muri byose, ariko ni muri byose. The wife's submission to her husband. Do you believe this gives the husband the right to be overbearing? Why not? Ngo mbese utekereza ko umugabo ibi biha uburenganzira umugabo bwo kumukandamiza? Niba atari byo, no kubera iki? Jambo ni iryanyu. Karibu Raymond. Ikibazo kirimo kirabaza ngo twari turimo twiga inshingano z'umugabo n'umugore, turi kuri family, tumaze kubona ibijyanye n'umuryango n'uko Imana yashimye ko abantu baba family, umugabo akagira umugore n'umugore akagira umugabo. Twabonye inshingano zose ko ijambo ry'Imana rivuga ku bijyanye n'umugabo ndetse no ku bijyanye n'umugore. Noneho tugeze ku kibazo kivuga ngo Bibiliya ivuga ko umugore agandukira umugabo we ku kigero cy'uko itorero risubmitinga kuri Kristo. Mbese byaba bisobanuye ko biha umugabo uburenganzira bwo gukandamiza umugore we? Murabyumva gute? Dufite abantu 13.
numva kisobanura ubwacyo kubera ko nta niba nyine ni ugukunda umugore ku kigero cy'uko Kristo yakunze itorero, niba ari icyo kigero nyine uko gukandamiza already guhita kwexcludinga urwo rukundo Kristo yakunze itorero. Ikindi nanone gukandamiza ntabwo ari imwe muri attitude tubona kuri ziri biblical. Rero ntabwo umugabo ahabwa uburenganzira n'icyo kintu cyo ko umugabo yasabumitinze, namenye cyo ko umugore yasabumitinze, mu by'ukuri it's false, ntabwo ari byo. Thank you. Rwose. All right. Hari undi ufite ukundi kuntu abitekereza? Yes, Thaddeus? ashaka kuba Thaddeus cyangwa Claire, bose nta kibazo. Muri umwe. Yes, Thaddeus, ndabona yazamuye ikiganza, cyangwa Claire. Niba mwashaka kugira icyo musharinga kuri icyo ngicyo. Okay. Hari undi ushaka kugira icyo avuga kuri icyo? Twese turemeranya n'icyo Raymond avuze yuko mu by'ukuri bidaha uburenganzira umugabo bwo kumukandamiza, kubera ko umugabo nawe afite inshingano y'urukundo kandi agomba gukunda umugore nk'uko twabibonye ejo ku kigero cy'uko Kristo yakunze itorero, akaba yanamwitangira akanamukuyakuya akanamuprovidingira. Ubwo rero nk'uko Raymond wabivuze, bivuze ko ibyo ngibyo bihita bivanaho ubwo burenganzira bwo kumukandamiza, kubera ko ubwo turimagina yuko umugore aganduka n'umugabo agakunda. Ese bibaye ari opposite byagenda bite? Mubaye umugabo agandutse cyangwa se umugore agandutse umugabo ntakunde, icyo gihe bigenda bite? Muri izo abuses, muri uko gukandamizwa no gukoresha nabi ubutware umugabo afite, umugore agomba ndabajije nti muri iyo abuse no muri ubwo buryo umugabo atarimo yubahiriza inshingano ze zo gukunda, umugore agomba gukomeza kuganduka no muri ubwo ntabwo nshaka gusubiramo iby'ejo, izo debates z'ejo, ariko nagira ngo numve kuri iki ngiki kijyanye n'uko ubwo turapresuminga ko buri wese aba playing a role ye neza. Can I? Yes. Yeah. Ikibazo urabajije ngo bibaye opposite, umugabo ari we ugandutse umugore agakunda, cyangwa se kimwe muri byo bikabura, yaba yarangije kuba balance, yaba yarangije kuba crise, so hatangira kubamo nyine conflict. Ubwo rero twakwimuka tukava muri party yo gukunda no kuganduka tukajya muri gestion ya conflict hagati y'aba bana. Niko njye mbyumva. Ubwo no kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo hatangira impaka kuko ubuzima buba bwabaye unbalanced. Ya family Imana yaremye, wa muryango Imana yaremye ngo wuzuzanye ubumwe, hatangira kubamo imbalance. Noneho muri iyo imbalance haba conflict. Okay. Ubwo ni ukuvuga ngo twakoresha uburyo bw'isi, hakabaho uburinganire, buri wese akaharanira uburenganzira bwe. Okay, sinzi ko aricyo wenda wabazaga cyangwa ariho werekezaga, ariko iyo kimwe cyabuze mu rugo habanza kuba inzira za Gikristo, ariho kubegera. Ubundi nibwo turi mu kubigira ibya babiri bonyine, hari aho twigeze kubona imbuto. Rero imbuto z'urwo rugo rubana n'urutabana, nibwo wenda tukivuga umuryango. Kuri njye ndacyafite wenda nayo kibazo nyuma, ariko reka nkibazo ubu. Birakwiye ko tuza kubona umuryango wa babiri, umugore n'umugabo, tukaza no kureba umuryango uri mu itorero, umuryango w'abakristo. Kubera ko kuri njye nibwo wenda aho twagarukiye twagumye kuri iyi pati n'inyigisho dufite turi mitinga ku mugore n'umugabo n'abana, ariko umuryango ubasha ikibazo cyo
cyo mu muryango kibasha kugerwaho ariko ari umuntu wundi winjiye muri third party, kandi third party izakuza nyine ni community yindi iyo twabonye nka local church cyangwa se nka community church. Okay. Ukavuga yuko noneho mu gihe binaniranye hiyambazwa itorero? Yego. Okay. Aho niho noneho niho abakristu cyangwa se umukristo agomba kugira aho arererwa, agomba kugira aho abarizwa, agomba kugira amugira inama. So itorero niho ritangira ku intervening. Nuramuka ugize ikibazo Yves na sheri wawe, nimuramuka mugize ikibazo ntimuzabanze mu mategeko, ahubwo muziyambaze itorero. Kandi tutangira tugana twasanze natwe ko duterana gutya twujuje ibisabwa kugira ngo tube duqualifyinga ku itorero Kristo yavuze. So muzagiraho mwikonfiya, mutangire mubabwire, mujye inama, munagisha inama hakiri kare, muvuge muti iyo byatangiye kugenda gutya bigenda bite, how can we survive this? Kuri njye nicyo nabivugaho wenda muri make. Okay, sinzi mbonye nanditse commentaire. Ibi wadusobanurira ikibazo cyawe, uni hope ubyanditse. Ntabwo hano habajije ngo Bibiliya ivuga ko umugore agandukira umugabo we muri byose kandi akamwubaha ku kigero cy'uko Kristo, nk'uko itorero ryubaha Kristo cyangwa se rigandukira Kristo. Bakatubaza ngo mbese ibi biha uburenganzira umugabo uburenganzira bwo kumukandamiza kubera icyo atari byo? So igisubizo cya mbere twabonye kivuga ko bitamuha uburenganzira bwo kumukandamiza, kubera ko ibyo byanditswe byera biha inshingano umugore, ari nabyo biha inshingano nanone umugabo yo kumukunda no kuba yakwitangira umugore, ko bityo rero iyo nshingano y'urukundo ahubwo imubuza ubwo bubasha bwo kugira ute bwo kumukandamiza. So aho rero naho twavuga tuti turabifata nkaho buri wese aplaying role yiwe, wa mugabo koko nawe yiteguye kumvira ijambo ry'Imana, nawe agakunda umugore we muri ubu buryo, bityo n'umugore nawe agakomeza kuganduka. Naho rero ikibazo cyari cyabaza ngo none se iyo umugabo atiteguye we kubahiriza iyo nshingano ye y'urukundo, still n'umugore yakomeza kuganduka cyangwa yes, niho ikibazo cyari kigeze. So ngira ngo biri kuri twakomeza. Okay, next ndabona azamuye ikiganza. Mfite ikibazo turatse. Hariho bamwe iyo basomye Bible muri human rights bavuga ko uburenganzira bw'umugore busa naho bwakinagajwe, bashingiye ku byanditse byinshi ngo umugore ntabwo yemerewe kuvuga mu materaniro, aho Pawulo yagendaga asobanura ko nta mugore wemerewe kuba pasiteri. N'amatorero amwe tugenda tubona avuga ko nta mugore, nako usanga muri yo nta mupasiteri w'umugore urimo. Nk'abo bantu wabasubiza gute ushingiye ku byanditswe? Iki kibazo kirahura neza na topic turiho. Okay, Kamanzi sinzi icyo ashaka kuvuga. Neza. Yes, tabi. Yewe nagira ngo ngaruke kuri cya kibazo. Ntabwo twagize mu bibazo technique, ariko icyo nagira ngo mvugeho kuri cya kibazo mwari mwatubaze, ese the Bible speak about submission to husband. Do you believe this gives the husband the right to be overbearing? Why not? Navuga ntabwo biha uburenganzira umugabo gukandamiza umugore we, cyane cyane inshingiye kuri ariya magambo twagendaga tureba muri aho Paul yagendaga atanga instruction bikwiye kugenzwa mu muryango. Hari ibyo avuga, hari n'ibyo atavuze. Mu byo avuga navuga biri clear, nuko avuga umugabo gukunda umugore we nk'uko Kristo yakunze itorero. Rero ntabwo tubona yuko avuga yuko umugabo agomba gukandamiza umugore we. Numva yuko icyo gihe nk'uko akunze kenshi kudufasha yuko ibyo turimo kureba ni gute tukwiye kugenza nk'abizera mu gihe dukurikire
ijambo ry'Imana icyo rivuga, where the Bible is the authority Bible way. Numva yuko hano muri makeya impamvu umugabo bitamuha uburenganzira nuko Bibiliya ikimusaba ntabwo ari byimusaba, ahubwo ikimusaba ni ugukunda umugore we akurikiza urugero rwa Kristo uburyo yakunze mu itorero. Ikindi navuga ku kibazo umuvandimwe Ernest yaravuze, nibaza ko icyo ngicyo cyaba kiri cyane outside ya scope yacu, cyane ko hano turimo kureba within the family. Numva ko icyo gihe wenda twazabireba wenda tugiye kureba kuri the church, ariko hano the focus the scope nuko the study ubwayo iratuyobora, yatubwiye yuko turimo kureba Christian family. Icyo gihe icyo kibazo cyaba ari ni ikibazo cyiza, ariko in the church context. Murakoze. Adias arakoze cyane, ndumva nanjye nemeranya nawe kuri icyo, kuko step ya 9 niyo twizemo ibijyanye n'itorero ndetse twigamo n'inshingano z'itorero. Raymond, ari ikintu ushaka kuvuga? Abona gushyizeho mikoro. Okay, wenda ntabwo nshaka kugira cyane kuri kiriya warubajije. Kiriya warubajije uvuga ku birebana no mu gihe habayeho opposite. Mu gihe habayeho opposite nyine turabibona ni crisis iba yabaye mu by'ukuri, nk'uko mwene data umwe yarabivuze mu kanya. So rero ni ukuvuga ngo we need to come back. Wigeze uvuga uti wenda ubwo se twahita tujya kureba leta cyangwa se gukurikiza ibyo polisi ivuga na government. Ntekereza ko icyo gihe biba byageze ku rundi rwego, ariko mu by'ukuri igihe when the wife is not submitting and the man is not loving, ntabwo mu by'ukuri haba habayeho ni ikibazo kiba gihari. Kandi noneho ntekereza ko wenda n'impamvu hari tukomeza kubivuga gutya tukabyibukiranya, nuko we know that nubwo we know this truth, we strive to live it out, ariko still haba turi ku rwego ntekereza ko bitaraba perfect. No kubirebera wenda muri ngo zitandukanye tukamenya ngo uyu munsi me as a husband cyangwa se as a wife, I need to work hard to to submit more to God actually, for his grace to help me submit more. Noneho rero tugakomeza kuko bishobora kuvuga wenda ubonye nk'agasayini gatoya, wenda ubwo impamvu nari mbivuze, hari ukuntu ushobora kwibaza ngo mbese can I judge my wife of not being submissive? Wenda nkamubwira, do I have that right? Nyine muri ibi ngibi twareba, can I tell her you are not submissive? Cyangwa se y'umugabo nawe yaba atagize umugore akamubwira ati you are not loving. Nyine uburyo twaapproachingana muri izo ntuza ushobora gusanga then anyway wenda bishobora kuvura izindi ntuza, ariko icyo nashaka kuvuga nuko igihe ibyo bidahari completely byabuze, aba ari ikibazo nyine gishobora kuba handled nyine hakurikije community, ariko already kiba ari ikibazo kiba gihari, kiba cyavuze cyakemurwa nyine nuko tureba the real standard, ari ryo jambo ry'Imana. Ntakaba rero dushobora kugaruka tukavuga ngo muri particular matter, wenda n'urugero niba muri ibi ngibi turimo wenda turi kureba kuri iki kibazo, how do I love my wife muri particular problem, wenda muri situation turimo, or how does the wife submit? So ese bundi submission does it mean ko umugore aza kwemera ibyo umugabo byose avuze? Anyway, ariko icyo nzi cyo nuko the word of God is there to help us. None interpretation yabyo rero nayo ikaba iri cyane, bishobora kuba interpreted nyine kuri maturity dufite mu ijambo ry'Imana n'ukuntu tumaze n'uburyo tubana. Donc anyway, ntekereza ko icyo ngicyo ari ikintu gishobora kuza kudufasha, ariko mu gihe bidahari byo already iba ari crisis ingene. Ari nabyo Paul ngira ngo yari yabonye yandikira itorero ashaka kuryereka the standard of things cyangwa se order ikwiriye kubize mu rugo. Iyi niyo perfect standard dufite hano nyine muri Ephesians, nk'uko wenda mwakomeje kugenda mubigarukaho. Murakoze, nuko mbyumva. Raymond urakoze cyane, niba nta kindi twakomeza noneho points zindi dufite hano muri brackets zisa naho ari individual cyangwa se couples.
abantu bashobora kubitekerezaho bakabyandika bakanabagayidinga mu buryo dusengera ingo zacu. Bavuga hano ngo meditate cyangwa se bitekerezeho. Hari ibintu byinshi bishobora gusenya ubumwe bw'urugo. Bitekereza, what do you think? Think about it. There are many things which can threaten the unity of the home or of the family. Write some down. Even if reflections umuntu yakora, numva ntabwo twafata umwanya buri wese ngo agende atangaho ibitekerezo. Bavuze ngo kimwe mu bintu bibereye imbogamizi urugo cyangwa se byangiza urugo harimo kudaha umwanya. Kimwe mu bintu bisenya urugo ni kudaha agaciro umwanya wo kuba hamwe n'umuryango, kutawugira priority. Ngo nubwo tubakunda ariko rimwe na rimwe ntago bafiringa urukundo rwacu. Ngo ndavuga abagabo cyangwa abagore. So niyo mpamvu rero bavuga ngo today what are you going to do to show love in a concrete way to your husband or your wife? So ibi ni ibintu biri retrospective, ushobora kwicara ukabitekerezaho, bize kudufasha wenda turangije Bible study kurusha uko twabijyamo hano kubera ko biri more subjective. Okay, noneho tujye ku bana rero. Dusome Abefeso ibice 6:4. Sinzi umuntu ufite Bibiliya hafi ngo adusomere. Abefeso ibice 6:4. Tugiye kujya ku babyeyi n'abana. Okay, niba nta muntu urahagera reka ndabona nahageze. Yes. Haravuga ngo namwe base ntimugasharirire abana banyu, ahubwo mubarere mubahana mubigisha n'umwami wacu. Haravuga ngo namwe base ntimugasharirire abana banyu, ahubwo mubarere mubahana mubigisha iby'umwami wacu. Amen. Amen. Cyongereza baravuga ngo, and you fathers do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. None hano barabaza ngo ikibazo ngo ni iki Imana ibwira ababyeyi kwirinda mu kurera abana babo. Ni iki Imana ibwira ababyeyi kwirinda cyangwa se ibuza ababyeyi gukora mu kurera abana? Abantu ko batavuga? Murahari? Mpomboza abantu? Abantu bari he ko batavuga? Okay, ndabona Kamanzi ashaka kuvuga. Inzi ngira ngo wenda impamvu abantu tutavuga nuko bisa nkaho wenda bigaragara impamvu batubwiye yuko tutagomba nyine mu buryo ki tubaha uburere cyangwa tubafasha kubikora ariko tutabasharirira. Ngira ngo muri version zimwe niko bavuga, ahubwo bavuga icyo bavuga mu gihe dufasha abana tubikore tutabasharirira cyangwa tutabikora n'inabi. Ibindi bisobanuro. Actually iryo jambo niryo nashaka ko tuvugaho kuko mu Cyongereza bavuga ngo do not provoke them. Ntimubashotore cyangwa se ntimubatume bagira. Ngira ngo provoking is more than being bitter. Hano hari comment imwe ivuga ngo ndimo nsoma hano muri Bible, muri study Bible hano imwe ivuga ngo in the pagan world of Paul's day, even in many Jewish households, most fathers ruled their families with rigid and domineering authority.
the desires and the welfare of wives and children were seldom considered. The apostle makes clear that a Christian father's authority over his children does not allow for unreasonable demands and structures that might drive his children to anger, despair, and resentment. So kuba a domineering parent ntabwo bigaragarira mu mvugo gusa, ahubwo icyo uyu mwanditsi hano ni imwe muri commentaire za Bibiliya, ndabona ni MacArthur, we yaranditse aravuga ngo iki cyanditswe ngo muri iki gihe cyaba Pawulo, muri icyo gihe ingo nyinshi z'abayuda ndetse n'indi miryango muri rusange, ngo ababyeyi b'abagabo bari rigid cyane, bari bakaze, bayoborazaga nyine nk'igitugu kandi bari domineering. Domineering rero ni umuntu nyine wumva ko ibintu bigomba kugenda nk'uko abiyumva, agasetinga priorities kandi akaba expectinga ko umwana byanze bikunze agomba kuzimitinga, ngo atitaye ku bitekerezo bye, desires z'umwana cyangwa se n'ibyiyumviro bye, aho kugira ngo amubere example yo kugira ngo afollowing ibyo bintu. Avuga rero ko ibyo bintu bituma abana baba provoked ku bintu bitatu cyangwa se bashotorwa kugira ibintu bitatu. Ibyo kuba umubyeyi ukaze cyane, domineering parent, ngo bituma umwana, ngo it drive children to anger, ku mwana kugira anger se niki, anger si uburakari, ni ukumva babaye mu mutima. Iyo anger nta nubwo bari bu expressing kubera ko umubyeyi we ari dominant. Icya kabiri despair, no kwiheba. Hanyuma n'ikindi ni resentment. So ibyo bintu rero nizo mwumva kenshi hirya haba habayeho za depression mu bana, cyangwa se ugasanga ntibashaka kubahiriza amabwiriza na rules baba bahawe, ahubwo kugira ngo umwana we compliant, ahubwo akaza guhinduka rebellion, kuko aba yumva yuko atahawe agaciro. Rumva resentment ni nko kumva yuko yabaye ignored, ati yirengagijwe kubera ko amarangamutima y'umwana n'ibyifuzo bye umubyeyi atabihaye agaciro. Icyo rero nicyo yise ngo ntimubasharirire, ariko mu by'ukuri ntabwo ari ugusharira gusa, ahubwo uvuga ngo do not provoke them, kwirinda ko umwana yagira anger, akaba yaba rebellion, yajya muri rebellion, kumva yakwigomeka ku babyeyi be, cyangwa se bikamutera kumva yuko ari neglected, akaba yagira resentment cyangwa se despair. So nibyo bisobanuro nka bitatu mbonye hano bashyizeho. Parufe sinzi ikintu ashaka kuvuga. Parufe baragushaririye? Ushaka kuvuga washyiraho mikoro nta kibazo. Kamanzi yanditse ngo bifite aho bihuriye n'umuco nyarwanda naho nk'uko nguko. Ababyeyi cyane cyane b'abagabo baza bategeka kandi bibwira ko nyine standard z'abana bazimitinga. Okay, yes, kanumve Parufe, then sinzi n'abandi bashaka barashyiraho mikoro. Hello? Yes, Parufe, turakumva. Njyewe uko numva iyi context, to provoke them to anger, hari igihe uhana umwana usa nkaho uvuma, noneho ikintu cyose akoze bikaba criticism, disapproval y'ibyo akora, kandi we nta kizigeza uzabibwa, yakora akantu kandi ubwo wenda wamuhana, wakora kandi nakubwiye dore uzabibwa, nta kizigeza. Bituma umwana asa nkaho yitekerezaho, noneho n'ibintu agiye gukora akabikora asa nka abikora ku giti cye. Ababyeyi be urumva niba ukoze ikintu buri gihe umubyeyi atabyemera, ashyiraho criticism za buri gihe, disapproval za buri gihe, bituma umwana asa nkaho yiheba. Bya bindi twita guhana k'umubyeyi, umwana ntabwo abifata nko kumuhana, ntabwo yumva ko umubyeyi ari kumuhana, yumva ko ahubwo ari sinzi ukuntu nabyita, bituma asa nkaho umubyeyi we atamukunda, atemera ibyo akora. Njyewe numva rero kuri iyi context wari kuvuga, umwana bisa nkaho yiheba, urumva
bituma nta cyizere n'uko umubyeyi akimufitiye n'ibyo akora, bituma n'ibyo yateganyaga gukora. Hari imyaka tuzi wenda iyo umwana atangiye gufata ibyemezo, hari n'ufata ibyemezo akiri muto akajya akora ibyo yishakiye atagishije umubyeyi we inama. So njyewe numva rero provocation y'umubyeyi ishobora gutuma umwana yiheba, ni bya bindi bisa nkaho aho kumuhana kumuvuma. Njyewe nuko nabyumva kuri context. Yes, parfait, urakoze cyane. Kanombe Florier, then Kamanzi. Urakoze. Nanjye hari ikintu nshaka kuvuga nakongeraho ku kijyanye no guhana abana. Ni nk'agatestimoni gato k'umwana w'inshuti yanjye. Uyu munsi wa none bitewe n'ukuntu yakuze bamuhana, bamubwira nabi, bamurakarira mu buryo budasanzwe, bakamukubita batanamubwiye n'ikosa yakoze. Mbega uyu munsi ntabwo yiyumvamo ababyeyi biwe, nta nubwo aba yifuza gutaha iwabo. Ari papa we, cyane cyane papa wiwe, mama we nta kibazo, ahubwo papa wiwe ubu ntabwo amukunda, nicara amwigisha yarananiye rwose. Ushatse kuvuga iki? Nimba nkatwe ababyeyi, namwe ababyeyi mufite abana, muba mugomba kubahana, ariko mwabanje kubabwira ikosa ryabo, we akumva ikosa ahaniwe, ndetse na nyuma yaho ukamutiritinga mu buryo bwiza, ukamugaruka. Okay, urakoze Florier, sinzi warangije cyangwa network. Ukamubwira ati nubwo nagukubise cyangwa nagukubise ikosa wakoze. Numva rero utakwiye kumurakara cyane nk'ubwo buryo. Urakoze cyane. Yes, Tade. Icyo numvaga wenda mbihuza na study twabonye ejo, navuga nagira ngo guti just as a facilitator kugira nanone nubwo iyi study wo kudufasha, ariko nanone ni byiza yuko nanone tureba muri context zacu kugira ngo bidufashe nyine kwiga no kurushaho kubona ibintu ese bisa gute mu buzima busanzwe. Kuko hari ukuntu dushobora kubivuga bigasa nk'amari concept tuvuga hirya. Naheraho nashimira bari abavandimwe nyine kudufasha nanone to come up with practical example in our courage. Wenda ibi bintu icyo nagira ngo wenda nongera ku cyo bene data bari bavuze, mu by'ukuri hari ukukuri turimo kubona mu ijambo ry'Imana. Numva icya mbere baratubwira ibyo tutagomba gukora, bakatubwira n'ibyo tutagomba gukora. Tugomba gukora ibyo tutagomba gukora. Iyo usomye muri uyu murongo wa 4 byose babivugamo ko karavuga Father, do not provoke your children to anger. Contrast akaduha ikinyuranyo cy'icyo tugomba gukora. Nuvuga ibi kugira ngo contrast rimwe na rimwe bidufasha gusobanukirwa cyane ibyo mu gihe agereranya ibintu bibiri, biradufasha kumenya icyarimo kutubuza n'icyo arimo kuduhamagarira gukora. Hano hari ibyo arimo kutubuza, ariko ku rundi ruhande akadufasha kumenya ibyo tugomba gukora. Icya mbere aratubwiye ko ibyo dukora byose, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Wenda mvuzeho muri makeya, nanone uburyo ki dushobora kuba twasharirira cyangwa uburyo ki tuba turimo guhana gufasha abana, iyo tutabikora turi dusunikwa no kunezeza Imana cyangwa tubikora bishingiye ku gitinyiro cy'Imana, nanone bigaruka kuri mirongo twabonye mu bice bitana aho yavugaga yuko ibyo mukora byose standard should be Christ should be the standard. Nibaza ko na hano the same principle niyo dukwiye gukurikiza. Ibyo tugomba gukora yaba no mu kurera, navuga buri gihe cyose dukwiye kureba the motivation should be ibi ni ibintu binezeza Imana mu buryo kindimo gukosora umwana wanjye. Nicyo navuga, ariko nagira ngo ntangeho just share a bit testimony. Nanone looking into our culture, hari some family usanga ababyeyi nyine tubona ugasanga ni wa mubyeyi w'intare, ngira ngo Ben niwe wabivuzeho, wa mubyeyi winjira ukabona umudamu
abana bose ukabona mu rugo umwe aciyeho n'undi aciyeho kubera uko kuntu umubyeyi aba yitwara nk'intare ari wa wundi ushaka gukandamiza. Harimo ababyeyi bameze gutyo, ariko ku rundi ruhande nanone hariho abandi babyeyi usanga nanone navuga ku kindi kintu nubwo hano Paul atakivuze ariko nanone kiri implied, usanga nanone bari permissive, ibintu byose abantu umwana arabareka bose bakabikora. Ariyo nashaka ngo mbihuze n'ubuhamya bwanjye nakuriye muri family aho ababyeyi bari so permissive, nyine bemerera abana gukora ibyo bashaka. Rero naze kureba ingaruka byangizeho aho maze kugirira umwana, nasanze buri gihe cyose ngwa muri uyu mutego wo gushaka kudomina umwana wacu. Aracyari muto ariko nkabona uburyo ki gerageza kumuha discipline rimwe na rimwe biva muri ya background, kwa avoidinga bya bindi nabonye ababyeyi batakoze neza byo gusa nkaho umwana buri gihe cyose bamuha freedom. Mbona nabyo ntabwo ari byo umwami aduhamagara, ahubwo hano batubwiye icyo tugomba gukora is to discipline, to bring up our children in discipline and instruction of the Lord, not byo ababyeyi bacu bakoze, not byo culture tubona ikora, ariko tebera ku mwami. Murakoze. Thank you so much. Urakoze Tade ku buhamya ndetse no ku byo asharinze. Very key, very key. Sinzi n'undi muntu ushaka gusharinga, ariko hari version Ben yaduhaye muri comment, iyi amplified version ivuga ngo fathers do not irritate, n'ubundi ni bya bindi ntimurakaze abana banyu or provoke them to anger or exasperate them to resentment, but rear them tenderly in the training. Mubatoze training hano barayivugamo cyane, ntago tugomba kutabasharirira akasugusharira hano. Ntago mvuga ko ntago biri ari kuvuga muri sansi yo kubabwira nabi azisaca, ahubwo mu byo mwagiye muvuga gutanga instructions zikakaye rimwe na rimwe zidafite impamvu, zidafite n'ibisobanuro by'amabwiriza, ahubwo nukuba training. Still tugomba dufite inshingano yo kubarera neza, tukabigisha, tubigishe mu nzira y'umwami Yesu kandi mu buryo bw'urukundo. Of course tuba tubakunda, ariko bavuze ngo to rear them tenderly, with kindness and discipline and the counsel and admonition of the Lord. Ntabwo tugomba kuba baterera iyo, ariko kandi ntitugomba no kuba abantu bashyiraho standards hejuru hanyuma ntitwite ku bitekerezo na feelings z'umwana, kubera ko ibyo tuba turimo turabiba mu buzima bwabo bw'amarangamutima, niko bazakuramo bakaba abantu aida batagira confidence mu buzima bwabo, ibisuzugura cyangwa se bumva ko igihe cyose umuntu uje muha amabwiriza aba ari umwanzi we, kandi still abantu babikorana urukundo, ariko kubera ubujiji no kutamenya gasanga abana babateyemo nyine uwundi mutima utandukanye n'uwabyeyi bifuzaga. Twibuke ko nyine n'ubundi umubyeyi abakunda umwana we, ariko noneho icyo amwifuriza ntaba ari cyo amushyikiriza kubera ubwo buryo bwo kumureramo nabi uri dominant parent. So ari kuba dominant parent, ari no kuba passive parent, nkuko Tade yatubwiraga, byose tugomba kubyirinda, kuko tugomba kumva ko dufite inshingano y'uko umwana wacu azaba ameze mu gihe amaze gukura, ko Bibiliya yavuze ngo in the training and discipline of the Lord. Tugomba kumutoza kubaha Imana n'ibindi, ariko tukabikora mu buryo budasharirirwa. Hari umuntu witwa Jacques yabajije ati muri komenti ngo ni gute ngo aratekereza ko iyi context ari y'abakijijwe, ngo none se aba ni gute ngo ni gute se abo bana bakwitwara mu gihe abo babyeyi badakijijwe. Harimo avuga ko iyi context ari y'abakijijwe, yego, kandi turimo turatekereza ko turimo tuganira n'ababyeyi ariko icyo kibazo nacyo turaza kukigeraho hano hasi ku bijyanye n'ababyeyi badakijijwe. Sinzi rero niba kuri icyo kintu cyo kuba cyo kuprovokinga abana kuri anger, resentment, despair, irritation twacyumvishijeho, noneho
dukomeze babajije hasi nk'urugero n'icyo ababyeyi bakora cyatuma abana bagira ubwoba cyangwa cyabatera uburakari twabisobanura muri ibyo twasharinze ndumva abantu bagiye babivugamo kereka niba hari undi yumva hari ikindi kintu tutavuze gikwiye gukorwa. Yes, Tade yavuze ngo uyu mubyeyi ari dominanti umunyagitugu nk'uko ashaka ko abana bamera nkawe cyangwa bagira standard atitaye ku marangamutima yabo no kubasobanurira impamvu ashaka ibyo uko bakora ibyo ashaka bituma abana kubera ko batabasha kumitinga izo standards bagira lack of self confidence nabivuze umwana abaho yumva yuko wagira ngo ntiyuzuye neza hari ikintu abura kubera ko ababyeyi biwe bamurememyemo uwo muco kandi ntekereza ko nta muntu wifuza ko abana be babaho abana batagira confidence mu buzima bwabo. Twakomeza hano havuze ngo dukurikije amagambo hagire udusomera nanone sinzi niba Raymond agifite Bibiliya ye hafi adusomera gutegeka kwa 2 Deuteronomy ibice 6:6 kugeza kwa 7. Arimo arahasoma ndabasomera ibyo Tade yanditse hirya yavuze ngo dominant parent batera abana kubura self confidence hanyuma permissive parents ababyeyi baterera iyo nabo bagatuma abana babura self control batabasha kwikontorora. Gutegeka kwa 2 ibice 6:6 kugeza kwa 7. kadusome gutegeka kwa 2 ibice 6:7 avuga ngo ujye wa 6 ibice 6 aya mategeko utegeka uyu munsi ahore ku mutima wawe ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe nuko ugenda mu nzira nuko uryamye nuko ubyutse. Adusubiriramo n'ubu bikomeye. Avuga ku 6 ngo aya mategeko ngutegeka uyu munsi ahore ku mutima wawe. Wa 7 ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe nuko ugenda mu nzira nuko uryamye nuko ubyutse. Amen. Kora tugira ngo ni mu bihe bihe kandi ni hehe ugomba kwigisha abana bawe ijambo ry'Imana. Mu cyongereza bavuze ngo these words which I command to you today shall be in your heart, you shall teach them diligently to your children and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down and when you rise up. Ngo in what situations and places should you instruct your children? Abana ugomba kubigishiriza hehe ryari iri jambo ry'Imana twe kubivana muri context y'amategeko nuko icyo gihe niba ari ahari ariko dufata ijambo ry'Imana ryose muri rusange ko numva ariyo context ahangaha. Tubwire mwanditse commentaire. Bene yanditse ngo tugomba kubigisha always every time ahantu hose n'igihe cyose niko ibyanditswe bitubwira. Yes dad Kamanzi ya sinzi ntabwo ari kwiyarira ijambo bisa ariko ndabona iki gice icya mbere batuye ko ahantu hambere abana bakwiye kwigishirizwa uko mbibona hano ni mu rugo cyane yo kurikize instruction numva ku rundi ruhande nanone ari ibintu bi-challenging uburyo tujya dutekerezamo yuko inshingano za mbere zo gufasha abana igihe ukuntu tujya dutekereza yuko ni muri Sunday school ni ku mashuri aho biga ariko
mu byo dusomye hano tubona muri uyu murongo ubona yuko inshingano za mbere ni iz'ababyeyi ahubwo wenda bari abandi bantu the church ku ishuri aho biga bakaza batwunganira kandi bakatwereka yuko ntabwo ari ibintu kuko hari ukuntu nanone dutekereza kubiga tugatekereza nkaba natekereza ya saha imwe tugira family devotion twafashe bibiliya nk'umuryango ariko ukurikize ibiri hano byerekana yuko ahubwo ni ukuba intention muri every passing moment buri kanya kose nkagakoresha to point my kid to God or to Christ kuko ubona bicaye bagenda kwa kundi muba mugenda ku ishuri cyangwa kwa kundi muri abona nk'ikintu nkaba naheraho kuri ibyo bintu byo mu buzima busanzwe kumwereka yuko ururabyo ubona ni Imana yaruremye nyine kureba kuba creative ariko bisaba nanone to be intention kuko iyo ukurikize hano ukuntu wenda reka mu cyongereza aho baravuga ngo and these words that I command you today shall be on your heart. Icyambere bisaba yuko ngewe umubyeyi uku kuri kw'ijambo ry'Imana kuba kuri mu buzima bwanjye. I'm soaked ngomba kuba ijambo ry'Imana rigwiriye muri ngewe ryuzuye nkuko mu Bakolosayo babivuga ari nabyo twatangiranye iva dufasha gufata ibyanditswe kubibika ijambo ry'Imana mu buzima bwacu akahita akomeza the next step kuko harimo umutima wawe kugira ngo mbere yuko ubishyira mu mutima w'umwana agakomeza avuga ku murongo wa 7 you shall teach them diligently to your children your next step and you shall talk to them when you sit in your house when you walk by the way wenda mwagiye shoppinga when you lie down kwa kundi nimugoroba wenda agiye nko kuryama nkaba namusomera when you rise cyangwa mu gitondo mbona it is every passing moment nugufata every opportunity muri ziriya umunsi ukuntu ugenda nkaba intention gukoresha uburyo ubwo ari bwo bwose to point my kid to God. Thanks. Hari ushaka kugira icyo avuga commentaire umwana akeneye guidance in every situation okay hari undi nagira ngo ku kintu Tadeyo yavuze mu kanya yavuze ngo we have to do this because for the Lord nagira ngo murebe muri iki cyanditse twasomye mu gutegeka kwa 2 ibice 6 ni Imana yabisabye ntago ari kutubwira ngo twege dufite nidi rumva buri mubyeyi aba yifuza ko umwana wazakura ukamugirira inzozi and so forth. It's not about you, it's not about yourself. Harimo no kugira ngo umwana azabashe gusoza inzozi zawe wowe ufite mu mutwe wawe. Imana y'ubwayo mu mategeko yahaye Mose yarabisabye irabyisabira Abisiraheli ngo mwebwe ababyeyi I need you nkeneye ko mwebwe amaga ijambo ryanjye riba riri mu mutima wanyu nkuko Tadeyo yabivuze these words be in your heart kugira ngo muzabone uko mubyigisha abana banyu. Mbese ni nko kuvuga ngo Imana ndimo yatubwira ngo iradusaba ko abana bacu tuba training nkuko twamaze kubibona mu ijambo ry'Imana ko tugomba kubigisha ijambo ry'Imana yaba twicaye yaba tugenda yaba duhagaze yaba baryamye cyangwa se bakangutse kugira ngo ni nka every time of our life nkuko Kamanzi yabisobanuye neza ashaka kuba ari mu rugo mbese tukabigira ubuzima bwacu bwa buri munsi ntibibe ikintu kiri religious twasetinze cyo kuvuga ngo hari amasaha dusengaho nimugoroba isaha yo gusenga ariko mu mibereho ye awa mwana cyagiye mutemberana cyagiye mwicaranye cyagiye muri kurya ahantu hose make sure yuko urimo umuyobora kugira ngo yige ibiri mu ijambo ry'Imana abimenye even no mu gusubiza ibibazo byabo by'amatsiko let's always strive to point them to God. Ntekereza ko ari umuhamagaro Imana iduha iyo ufashe icyemezo cyo gushaka ukanabyara Imana ikaguha umugisha ukanabyara Imana hari umurimo igusaba ko uzayikorera ku bana bawe. So rero ni umuhamagaro completely ni umuhamagaro rwose udashobora kunegrija
cyangwa se ngo twumve yuko tuzashaka Sunday service ku cyumweru tukajya tukabajyanayo, kugira ngo Imana itugirire neza. Turabishaka twese, ariko sinzi ahantu tuzakura umwanya. time umwanya tuzakura hehe wo kugira ngo twiyigishirize abana bacu, kuko hari n'igihe naho tubohereza natwe tutahizeye, ariko kandi nta n'umuntu ushobora guhagarara muri uyu mwanya ngo adukorere uyu murimo. Bashobora kugira ibyo bakora, ariko ntabwo ari Imana yahaye izi nshingano. Ntabwo yavuze ngo hire teachers for your children, abana banyu mubashakire abarimu bo kubigisha ijambo ryanjye. Oya, yanditse ngo teach them to your children diligently. Wowe ubwawe ubyigishiriza abana bawe. Ntekereza ko niyo bondage, niyo bond, not bondage, niyo bond, n'uwo murunga hagati y'umubyeyi n'umwana. Numva hari umurunga, hari uburyo baba bafitemo connection. Imana irifuza ko nayo isavinga for this purpose, ku buryo ntekereza ko abana hari uko bizera ababyeyi babo kurusha abantu bo hanze, kereka nyine iyo twagize muri ya situation ya chaos, aho ibintu bitagenda neza. Ariko the Bible way nuko the ministers of the children are primarily the parents of the children. Niba ni uko tubyumva cyangwa nta kindi twakomeza. Divine yanditse ngo umwana akeneye no kubona umubyeyi yabaho nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kuko nabwo ni uburyo bwo kumwigisha. Thank you for the insight. Ndumva nabyo nibyo, kuko ntabwo uzigisha umwana ikintu kimwe ngo nurangiza umwereke ikindi, n'umusomera igitabo gusa, ahubwo akabibona no muri lifestyle yawe. Abantu bajya bakunda kuvuga ngo children imitate more than they obey. Abana barigana cyane kurusha uko bumvira ibyo ubabwira. Iyo ubikoze bashobora kubikora kurushaho. So I think that's good. Numva ari byiza ibyo Divine atubwiye, tugomba kumakinga sure ko n'ibyo dukora n'imibereho yacu nyine ireflecting. So ni wa muhamagaro n'ubundi ugikomeza, atari mu magambo gusa, ahubwo ari no mu kuvuga. Tade, sinzi icyo ndashaka kongeraho mbere yuko dukomeza. Ikindi kintu natanga mvugeho wenda naranazishare, kuko parent bamwe kandi ibi bintu turimo turabyiga, ariko mu kubyiga ari byo tukirana nabyo. Ikintu maze wenda sinzi mwebwe ababyeyi wenda basanga you are perfect, ariko maze iminsi ndeba ari no kuntu mba ndi mu rugo ntahari, ugasanga I'm present but I'm absent. Ugasanga ndahari ndi kuri telefone umwanya wose. Icyo gihe uko kuri ibi bintu ntabwo nzabikora mu gihe ndangariye muri telefone, kuko ntabwo nzabona amahirwe no kuba intention mu gihe wenda umwana nkurikiza ibyo arimo mbe namufasha gukoresha ibi bintu bisanzwe kuba namupointinga ku Mana. Kuko ari igihe usanga I'm at home ariko ndi busy kuri WhatsApp n'ibindi bintu, ugasanga sinzi ndimo kubyibonaho cyane, kandi musengere. Ariko my point nuko we can be present but not present, kandi kugira ngo ibi bishoboke to be a reality nuko tuba present, ukaba uhari nyine, ukasabana n'abana, ukaba intention to engage them, not kuhaba gusa just urangariye mu bindi bintu. Thank you. Tade arakoze, natwe dusengere kubera ko ni I think twese nitujya kwisuzuma nyine ijambo ry'Imana riba ridukosora, ritwigisha. Twese turafailinga, ushobora kwirirwa mu rugo umunsi wose, kwirirwa kuri computer na wa mwanya w'umwana, kandi witwa ko hari wa mugani ntunawubone, cyangwa se ugatekereza ko hari undi muntu uzakora izo nshingano. Ariko ni byiza ko byibuze uyu munsi tumenye ko Imana ubwayo iduhamagara cyangwa se idusaba kwikorera umurimo mu bana tubyara wo kubigisha ibi ngibi, kandi ubwo yabiduhaye ntimutekereze ko tuzanabitubaza, because when you have a responsibility, uba accountable. Niyo nta muntu tuniganye ijambo yavuze ngo
share as a family what you learned during your devotional time, read the Bible and pray together for each one's needs. ngira ngo nabyo biri more subject, sinzi ko twabona umwanya nanone wo kongera kuza gusharinga, ariko bari batubwiye ngo ni turebe dusangire ngo n'umuryango ibyo wize mu gihe cy'umwiherero, musome Bibiliya, musengere hamwe, musengere buri wese ku byo akeneye, kugira ngo nukongera kutugarura mu mwanya wo gushaka umwanya wo gusabana n'Imana muri devotion time individually and as a family, nk'umuntu nk'umuryango, kugira ngo mumenye ikiri ku mutima wa buri wese, munafatanye kubisengera hamwe. Tugana ku musozo tugere kuri dire dusomera Abefeso ibice 6 umurongo wa 1 n'uwa 2, nanone tujye ku bana, twatinze ku babyeyi ariko hari abandi bantu bakirerwa. Abefeso ibice 6 umurongo wa 1 n'uwa 2. aravuga ngo bana mujye kumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu kuko ari byo bibakwiriye. Umurongo wa 2, wubahe so na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere ririmo isezerano. Wa 3, kugira ngo ubone amahoro uramire mu isi. Niba gukora ngiye ngo ngeze ku wa 2 wadusubiriramo. Umurongo wa 1, bana mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu kuko ari byo bibakwiriye. Wubahe so na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere ririmo isezerano. Right, so nubwo turi bakura benshi dufite n'ingo zacu n'abandi bana, kireza ko ibi ngibi n'ubundi bikitureba kuba bafite ababyeyi cyangwa se n'abandi babareze, cyangwa n'abandi bashobora kuba bahari nk'ababyeyi banyu cyangwa bacu. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Mwubahe ababyeyi banyu, ni inshingano Imana idusaba, ko akatwibutsa ndetse no mu mategeko ya Mose yatanze, ngira ngo ni muri Exodus 20 kuva avuga ko andi mategeko yose ntago ari afite, so ni nka kwa kunavuga ngo niwubaha ababyeyi bawe ngo nibwo uzaramira muri mwisi n'ibindi n'ibindi. So numva ari icyo ngicyo batubwira, twakomeza. Imana idutegeka kubaha ababyeyi, naho waba warakuze ukaba nawe umubyeyi cyangwa se ukagira ibindi bintu barusha bitandukanye, ariko mu mwami Yesu dufitemo inshingano yo kububaha, kandi iyo tubikora tubikorera Imana, ntago tubibakorera, nta nubwo twe tubyikorera. Ariko ushaka kugira icyo yongeraho yacyongeraho, niba ntawe twakomeza tukajya kuri point ya 6, ari naho isa naho ariyo ya nyuma. Dusomere Abefeso ibice 5 umurongo wa 21. Yego, Jocelyn yazamuye ikiganza. Mwiriwe neza Papa Bati. Yego. Karibu. Sare. So, nashaka kuvuga kuri kino kintu cyo kubaha ababyeyi. Cyane mu macaci muri iyi minsi hari ikintu cyajemo, cyangwa na mbere hose cyo kuvugana na nyuma bavuga ngo bo twavutse mu bwa kabiri, ntabwo tukibarizwa mu bisekuruza byacu, ahubwo aba family n'itorero kuruta uko ari ababyeyi bacu batubyaye mu maraso n'umubiri. This is so wrong. Ababyeyi hano Bibiliya ivuga ni ababyeyi batubyara mu nda. Twaba dukijwe, twaba tudakijijwe, first of all iby'Imana izatubaza nk'abana mu rugo, izatubaza mu rugo. Hariyo bamwe bitwaza rya jambo Yesu, bamubaza ngo abavandimwe bawe bari hanze, avuga ngo kandi abavandimwe banjye naba, ariko icyo cyo kivuga kuko ugiye muri Timoteyo ongera ukabireba no mu Migani 30 hose bakubwira ko ugomba kubaha ababyeyi, ndetse no mu mategeko 10 Imana yahaye Abayisiraheli harimo kubaha
ababyeyi bawe kandi kububaha no kubitaho bikuzanira umugisha, ahubwo kubavoma no kugira ibyo ushaka byose bikugeraho umuvumo wowe ubwawe, baba bakijijwe baba batanakijijwe. Aricyo kintu tugomba gupromotinga nk'abakristu, kumvisha first of all, mbere yuko unyumva nkanjye mwene so, tudagira icyo dupfana mu mubiri, tugipfana mu mwuka, twese turabavandimwe ba Kristo, ariko mbere na mbere banza urebe umuvandimwe wawe mu maraso ko niyo Imana izakubaza. Murakoze. ngira ngo warakoze Papa Bati. Icyo fasirizinzeho ni uko hano Bibiliya ivuga ababyeyi bo mu mubiri, sinzi niba twese ariko tubyemera cyangwa se niba bavuga dadi na mami bo mu mwuka. Ariko ntekereza ko nk'uko bivuze, igihe Mose yakomandingaga iri tegeko muri Exodus, ko mubonye ko na Paul yabikotinze yongeraho n'umugisha, ni mu kuva ibice 20 ku murongo wa 12. Ntabwo ntekereza ko Mose yavugaga ba dadi bari bataraza, ariko si ukuvuga ko nabo tutabubaha, ariko birasa naho Imana irimo kuduha inshingano ku babyeyi batubyaye mu mubiri n'abatureze. Raymond ashaka kuvuga? murakoze. Nari nagiye gato, hari ibintu nagombaga gukora byihutirwa. Nasize mugeze ahantu, nagiye mu kanya kashize, twari tugeze kuri point ivuga kuri kiriya kibazo batubazaga cyangwa se batubaza muri stade nyine, kivuga ku bijyanye n'ababyeyi ukuntu badakwiriye kugira badakwiriye ubushake. Yes, Bibiliya ahantu nari ndimo gusoma avuga ngo to irritate. Aho niho nagiye tugeze, ariko ntabwo ndi bubasubize inyuma. Muri make ahubwo ubwo kuko aribwo nari ngarutse, nagiye bisa n'abintunguye kugira ngo nyapudetinge gato cyane gusa kugira ngo amenye aho tugeze for now. Thank you. Nakoze Raymond, twavuze yuko twabiganiriyeho, tuvuga ko provoking children to anger, resentment, despair, kuba uri umubyeyi uri dominant, uri rigid, utanga amabwiriza ku bana adafite ibisobanuro kandi utitaye no ku marangamutima yabo, bituma abana bakura bihebye cyangwa se badafite self esteem, badafite self confidence, shaka kuridinga ku biyobyabwenge abana, no gushakira nyine ibindi bintu byabaha confidence kubera yuko ababyeyi batayibahaye. Nubwo intention aba ari nziza y'uyu mwana, ariko ntabwo ari cyo bigeraho iyo ubaye dominant. Nanone tubona ko kuba passive parent, wemera ko ibintu byose bibaho, ubunyuranye n'inshingano iduha yo gutraining umwana no kumudisciplininga mu mwami, ariko tukabikora tenderly with kindness, no kubabonera umwanya wo kugira ngo tuganire nabo, tubigishe, tunabasobanurire n'impamvu tubahaye amabwiriza ya naya, kandi tukabikorera kubera umwami. Ntabwo ari byo dukora kugira ngo tusatisfyinge. Nicyo ngicyo twanzuyeho, twavuzeho byinshi cyane bitandukanye, ariko in summary nibyo. Ubu rero twari tugeze ku cyo twari tumaze gusoma ijambo ry'Imana ritubwira ngo babyeyi bana mwubahe ababyeyi banyu, mu Efeso 6:6 wa mbere n'uwa kabiri. Niho mwene data usanze yarimo kuvuga yuko kenshi hari igihe twiginoringa ababyeyi batubyaye mu mubiri, ntabwo tukibana nabo, wenda abenshi muri twebwe, abandi dufite n'ingo zacu, ariko tubona yuko Imana ibaduha nk'inshingano kandi ikadutegeka kububaha, kandi ikanadusezeranya n'umugisha, nubwo twakabaye tubikorera mu mwami Yesu, ariko bifiteho na ntuze even na reward ihari. So Jocelyn yongeye kudusomera mu kuva 20:12 abiyanditse muri comments, mushaka kubisomaho. Naho ngaho twari tugeze. Tade arashaka kugira ikintu avuga. Najya kuri mirongo tumaze gusoma, impamvu wenda ari kubera icyo ari ibyangombwa gutoza abana kubaha ababyeyi, cyane cyane iyo ukurikize muri uyu murongo wa mbere, navuga biradufasha cyane, kuko Pawulo avuga ngo children obey your parent in the Lord. Ni kuvuga yuko impamvu tukwiye kubikora
uburyo bwonyine umwana ashobora kubaha imana, kwiga kubaha imana, ni igihe abyiga, igihe yiga kubaha ababyeyi. Sinzi niba byumvikana, reka nsubiremo. Kugira ngo abana bamenye kubaha imana, navuga mu rugo niho babyigira, bakabyiga bitoza kubaha ababyeyi babo. Ikindi kintu wenda ni ikibazo twabonye muri biriya bibazo bya mbere, aho sinzi niba utuntu turi mu kabogisi, ikibazo cya nyuma kivuga ngo ese bavuga ngo even if one's parents are not believers, one should always respect them. Hano nanone numva yuko hadufasha nanone, twebwe twavuze yuko oya, cyane cyane tugendeye kuri iyi adverb always, bivuga yuko hano batubwiye mu mwami hazabaho circumstance cyangwa situation runaka aho usanga ibyo ababyeyi bambwira gukora bihabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, atari Bible way. Icyo gihe ntabwo, it is not in the Lord, ntabwo ngomba kububaha. Ariko nanone nibaza ko muri ari ahantu wadufashije, ntabwo bivanaho for me to subject myself to them, but not always to obey them. Mu gihe banyobora cyangwa mu gihe banjyana mu bihabanye, kuko Christ is the high authority, niwe wa mbere bakwiye kubaha, kurebera kuba ari we nyine bitoza kubaha, then ingaruka bikaba kubaha ababyeyi. Akoze Tadeus yavuze no ku kibazo Jacques yari yabajije, sinzi niba Jacques yari yazamuye nawe yasabye umwanya nawe yavuga. Yego urakoze Yves. Ntekereza ko niyo comment nawe nashaka kumva kuri iki kintu, kuko biragaragara umuntu akijijwe, hari circumstances nyinshi ahura nazo zitajyanye n'ijambo ry'Imana risaba. So nkumva ndi kumva yagishyizeho, yashyize comment nanjye. Thank you. Raymond, ushaka kuvuga? Yeah. Yes, murakoze. Iki kintu ni ingenzi cyane kandi gisa naho kiri tricky. Ntabwo kiri tricky as such, ariko gifite uburyo nyine we must obey our parents and submit to them. Paulo ntiyigeze avuga niba ari ababyeyi bakijijwe cyangwa se badakijijwe. It's just the parents, our parents, biological parents. So ni ikintu rero cy'ukuri kandi kitagomba guhinduka. Hanyuma rero aka kantu uburyo gapanze, ubona iki kije gikurikira umurongo wabanje wa kane, kandi wa kane n'undi niwe ubundi ukurikije uko Bibiliya byanditse. Habanza abana bavuga uko bakwiriye kwitwara ku babyeyi, hanyuma noneho ababyeyi nabo bakabwirwa, abapapa bakabwirwa uko bakwiriye kumera ku bana, donc batabashadirira, ariko icyo gusharira nicyo twahereyeho. So nkibaza ngo ese ni ikibazo nibaza, bibayeho ko umwana adasabumitinga ku mubyeyi bitewe nyine nuko umubyeyi hari ukuntu atameze, yandi twarebaga haruguru nk'uko mwabyanzuye umugani, nk'uko navuze ko nari nagiye, iriya twarebaga hejuru by'ukuntu umubyeyi ashobora kuba ari domineering, umubyeyi ashobora kuba ari ari harsh, ari irritating, nyine ibintu byose nyine bifata mu buryo buri penal, niba ariko navuga, ugasanga umwana abayeho nk'umwana uri mu rukiko ushinjwa anyway. So eske iyi ngiyi impamvu ufite umubyeyi umeze gutya ku bana, wenda n'urugero ushobora gusanga wenda no kuri twebwe bimeze gutyo, cyangwa se hari n'abarenze iki kigero, ariko hari igihe usanga umubyeyi nyine ari meze kuriya, ari hashi nyine. Ese iyi ngiyi ishobora kuba imwe mu mpamvu zishobora kuba zatuma umwana adasabumitinga ku mubyeyi, nko mu gihe umubyeyi ari hashi, cyangwa se ameze kwa kundi twavugaga nyine twirinda, twebwe dukwiye kwirinda, tudakwiriye kumera nk'ababyeyi mu mwami bari muri Kristo.
ese mu gihe umubyeyi atameze gutya iyi ngiyi ishobora kuba ari imwe mu mpamvu umwana ashobora kuba atasabumitinga ku buryo nk'umubyeyi ufite umubyeyi uri irritative nyine always irritates you no mu gihe nyine ukoze ikosa nyine ugasanga nyine ikintu cyose ahora iteka akoresha uburyo ugira attitude iri sinful wenda nta kubwira ngo Imana ni mbi, nta kubuza gusenga, ntagira gute, but he is always causing you to resent cyangwa se kuba sinful. Ibi ngibi bishobora kuba biri mu bintu bishobora kuba byaduqualifyinga kwisanga tutumvira ababyeyi bacu cyangwa se badisqualifyinga kuba to deserve our cyangwa se to gain our order. What do you think kuri icyo kibazo? Sinzi nawe wenda kiba clear, wenda washaka kugisubiza kumva kitumvikana neza ya clarifying, ariko nicyo kibazo nashaka ko wenda dutekerezaho. Murakoze. Ese Papa Batsi yashaka gusubiza. Arakoze nicyo arakoze ko tushaka kubijyamo deep. Reka dufate turi za segonderi, umwana yarakizwaga agataha iwabo, kandi iwabo papa anywa isigara, anywa ikiyeri nk'umuco wa Kinyarwanda, nk'umugabo rwose umugabo anywa icupa akajya mu bandi bagabo, niko babyitaga. Umwana yagerayo urumva yakizwaga muri trime swati yabo ya mbere cyangwa iya kabiri, ariko ugasanga bifitemo ikibazo. Ariko mu bintu bya mbere reka mere nk'aho uvuga ngo uko twabigishaga, ikibazo si uko papa we yamutuma kuzana ikiyeri cyangwa kuzana itabi. Ikibi ni ukurinywa cyangwa kunywa iyo nzoga, naho natajya kuyizana araba akoze icyaha cyo kutumvira umubyeyi. Kandi muribuka ibyo twasabye twasomye ku badamu, birimo gucikagurika, wasa n'usubiramo gakeya. Wari ugeze aho uvuga ngo ibyo twasabye ku badamu. Network. Sorry, birimo biracikagurika, ntabwo twabashije kumva neza igitekerezo cye cyose. Arimo ndageza kumumutinga kubera yuko abantu amatwi arimo gupfa, ariko yari arimo atubwira ibintu byiza. Sinzi impamvu atemera kuba muted. Arimo atubwira igitekerezo ndetse point nziza nuko atayirangije. Sinzi niba twumva yakongera kwikonekita cyangwa se akacyandika muri commentaire, cyangwa se yaba afite agacekinga connection ye neza akaza kongera. Ndumva icyo twavuze kuri icyo Raymond yabajije kijyanye n'ababyeyi mu gihe baba bari ababyeyi bari irritated cyangwa se igihe cyose bahora batemera kwa approvinga ibyo umwana akora, niba yaba impamvu yo kutubahiriza ibyifuzo byabo. Njyewe numva nk'uko Kamanzi bivuze, impamvu dufite yo kutubaha nuko yo kuba tutakomplyinga n'ibyo badusabye mu rwego rwo kububaha, ni mu gihe byaba binyuranye n'icyo dusabwa mu mwami Yesu. Ariko kuba baba batagutreatinga neza noneho nawe ugashaka kurivenjinga gusa n'uwihimura kuri bo nawe ntubumvire, ntekereza ko icyo ngicyo atari yo point. So sinzi niba Papa Batsi yongeye kwiconnectinga, byacitse yarageze atubwira ngo nk'uko twabibonye ku babyeyi bambe ku badamu bijyanye no kubaha. Isi byakurikiyeho byose byacitse, ntabwo twabyumvishije. Wakongera akatubwira bakomereza. Urakoze.
aho narimo ndashaka kugera ni mu kuvuga ngo ingeso nziza zacu, hari imiryango myinshi z'ababyeyi bahindutse hejuru y'uko umwana yahindutse. Ingeso nziza ze, kuko muzarebe kenshi tujuru ababyeyi bacu badushakira neza, tujuru badushakira neza, no mu byishimo byabo ni ukubona dutera imbere, ni ukubona tugeze aho ahazima. Ntago ariko ikirokore kenshi twagiyemo cyagenda kitwereka abantu ntibakijijwe, aba ni paditu au contraire, aba nimba nkijijwe niwo muyoboro wa mbere Imana itanze mu muryango wanjye, kandi ni njyewe wibonye ko ndi umwizerwa wabwiriza umuryango ugahinduka. Ariko nk'uko nshobora kubigendesha mbabwira iby'agakiza, ariko ahanini kizabahindura ni ingeso zanjye, kuko nk'uko bavuga ngo nta muhanuzi waba, ariko umuhanuzi waba abaho pe. Ariko ikibwirizwa kiruta ibindi byose ni ingeso zawe, uko wahindutse. Ukontrera ahubwo hariho hamwe usanga umwana aba yarakijijwe, bari bamuzi kubaha, bari bamuzi kugenda, ahubwo akaba the worst wa wundi udashaka gukora iki bitewe n'iby'idini rivuga. Ariko icyo Bibiliya dusaba ni ukububaha. Hari ibibazo nyine yarabajije abaza ngo ese ngo babaye bagusaba icyo utemerewe, ariko nakubwiye ngo nageze aho ngeraho icyo usabwa ni ugukora ikindi cyose uretse Bibiliya, nabwo ukamenya Bibiliya kurushaho. Kuko ntabwo wanywa inzoga ntibashaka kuyikunywesha, urambwira papa hari ibyo bunizera nk'umwami Yesu n'umukristo, ariko mu byubahiro byanyu rwose mbabarire ntabwo nyine. Ariko uko uzayisaba nzayikuzanira, uko uzantuma kose nzakuzanira. Ariko kuvuga ngo agutumye kuzana itabu uranze, ibyo ahubwo biratuma tuva n'ibyo. Ariko jya kurizana uze urisengera ushireho amasengesho, none ari muha umugani ushireho amasengesho, wicane nawe umubwire, nawe ubwiwe ko agushakaho ineza, uzashaka kumenya ngo ibi bintu uyu mwana yizera ni ibi. Ariko mu mugisha ubaho niboneye n'amaso yanjye ni ukubaha ababyeyi. Indi example nto yashaka gutanga yatubayeho no muri niyo, dufite imiryango igeze nko muri 3 yashatse ababyeyi batabishaka, kandi ababyeyi bari wrong nkubwira wrong. Ariko imiryango yose uko ari 3 babayeho ubuzima bubi until basubiye iwabo basaba imbabazi, kandi ababyeyi bari wrong. Bamubwisha w'umubyeyi ni ikintu Imana yamuhaye, niyo Mana yawe ukiri hano ku isi, ukiri hano ku isi. Kuba Imana yaratumye Rick Warren yavuze ngo ni muri cya gitabo cyiwe ubuzima bufite intego, nta kintu na kimwe Imana ikora, na kimwe Imana igikora kitagira impamvu. Rero impamvu yagushize muri uwo muryango ni kugira ukunde first of all, kuko ntiwabwiriza udakunda, biragoye. First of all ni kugira ukunde, kandi biroroshye iyo muvukana, biroroshye kubakunda. Umubyeyi wawe iyo wibutse ibyiza yagukorera ibyo byinshi kuruta ibibi, kuko ubwabyo kuba ataragutaye mu gihura kikubyara icyacu wakimushimira. Rero ibyo ahubwo iyo honere niwe wagakure kuyiha, kuko uzanarebe no mu mihango yacu ya byose ukenera umuryango kuruta uko ukenera itorero. Mu mihango ya buri gihe, mu bintu byacu byose, mu buzima bwa buri munsi ukenera umuryango kuruta uko ukenera itorero. Umuryango w'umubiri ndi ku muryango w'umubiri, ndi ku muryango w'umubiri. Ariyo mpamvu mvuga ngo kuba warakijijwe niyo nzira, niyo muri make yarebye mu bantu bose b'umuryango. Tekereza famiye yawe ukuntu bangana, ariko yabonye ko ari wowe wo mwizerwa wajyanayo ubutumwa. Murakoze. Niba asubije ikibazo ariko atumvise.
ndashaka kubaza ikibazo kimwe cyangwa bibiri mu byo waruvuze, ntabwo ntinda ariko nagira ngo nyine twunguke kurushaho. Ese nk'iyo miryango wavuze yashatse ababyeyi batabishaka ariko bari rongo, bakoze amakosa cyangwa icyemezo bafashe cyari cyo? Icya kabiri, waduhaye nk'urugero umubyeyi yagutumye itabi, agutumye inzoga, cyangwa dufate yanagusuye mu rugo inaha ngaha. Dufite ababyeyi bamwe baba mu cyaro cyangwa batanakijijwe, yagusura agashaka, ntashaka kunywa amazi, ntashaka kunywa fanta, arashaka ko umuzanira akabyeri. Sino we arabibona ko umusuzuguye, kandi ntabwo ushaka kwiyandurisha ikibi cyangwa kwinjiza ibyo ngibyo mu rugo rwawe. Icyo gihe bigenda gute? urakoze. icya mbere yo gusubiza ndabona abantu bacu batangiye so network icyo tangiye nshaka kubwira cya mbere, abo bana bari wrong, ntabwo bari bagomba wrong gushaka cyane, kuko ababyeyi batabishakaga. kuko mu by'Imana yadusanze ntabwo bagombaga gushakana kubera ko ababyeyi batabishaka. Yes, ntabwo ari cyo mvuze. Oya, ntabwo ari cyo mvuze, reka nkomeze. Bari wrong gute? Gukundana nta muntu n'umwe wabijyamo hagati, kuko kubona umugore mwiza n'Imana imuguha, ntabwo ari umubyeyi na gato, n'Imana imuguha. Ariko kujya kubana cyangwa gushaka ni decision yawe, mujya mu rugo. Gukora mariage ni wewe, n'umuryango niwo mpamvu ugenda ugasaba umugisha. Nagiye gufatika icyemezo mu mpumugisha. Mu bintu nzi n'indi miryango tumaze gukura swati twagiye tubwira, nasanga batabyumva, inama ya mbere mbagira, n'uwo nabereye pare ndamubaza ngo mama wamuvugaho iki cyangwa papa wawe nimba ubafite. Sanze barabihaye umugisha, urana rwose ndaza tukabana. Ariko batarabiba, ndambwira mu by'ukuri guhindura itariki niyo byaba mu myaka 2 cyangwa mu myaka 3, niyo byaba mu myaka 5 ntacyo bibaye. Ariko first of all ugomba kujyana umugisha w'ababyeyi, kuko ugomba gutwara imigisha 3. Umugisha w'Imana yaguha, kuko yaguha y'ukunda nawe akagukunda. Icya kabiri ugomba gutwara umugisha w'ababyeyi. Icya gatatu ugomba gutwara umugisha w'itorero. Iyo migisha 3 ugomba kuyitwara. Rero ngewe ahantu mvuga ngo bari ronge, kwari ukugeza inyuma ubukwe, kuko nyuma yaho abo bavukana bagiye bashaka nkabo, kandi byarashobotse, kandi barabakurikiye barabashyigikira. Rero nasanze gusa icyo aho bari ronge nuko batabikoreye mu gihe nyacyo. Bari kwihangana bagategereza, bagashaka cyangwa bakanabisengera paka ababyeyi babo babyemeye, kandi icyo cyari aho uri satisfied. Bwira njye ku cya kabiri. Okay, ikibazo gisigaye ni ibyanditswe. Wenda kuri icyo cy'ababyeyi ho ndacyumva, icy'itorero cyo ntabwo nyumva kuko ntabwo the Bible we, ariko n'ikindi kijyanye Imana nabyo ni bimwe. Yes, ndakumva. Ive Karame, ndakumva. Right, sinzi ukuntu bimugendekera, ashobora kuba network itameze neza. Abandi nabo basharinga cyangwa niba nagaruka ubwo araza kutubwira. Ndabona yagiye, ntabwo ari kuri online. Abubatsi rero hari. Alright, just Thaddeus. Nagira ngo mbere ko Thaddeus yavuga, njyewe nkunda kugira ibintu nyine, nkunda kuri nabyanditse ubisome. Ya itorero nuko tugomba gushingira tukajya mu rusengero no mu biri muri Bibiliya.
biragiye ngewe kubera ko hano turimo kwiga the Bible way kubera ko nyine tugomba gusitikinga kuri Bibiliya. Tade yabajije ngo arimo gushaka kumubaza, unfortunately ndabona agiye, arimo kumubaza ngo icyo uvuga ngo mwubahe ababyeyi banyu mu mwami, what do you make obey your parents in the Lord? Ngo bishatse kuvuga iki? Obey your parents in the Lord, for this is right. Mwubaha ababyeyi banyu mu mwami. Yesu tadurusha kubyivugira. Icyo nashaka kubaza papa Betia cyane ni nkaho hano the authority are not my parent, cyane yuko Bibiri cya mbere impamagara kububaha, ariko biri clear, the instruction is clear. Children, obey your parents in the Lord. Nibaza yuko aka kajambo navuga ni nkaho n'isi n'ijuru ukavanyeho ibyo bintu papa yavugaga, papa Betia, nibaza yuko igihe umuntu yakora that nyine agakurikiza culture where the parent they are the final authority, ariko nibaza yuko hano the parent they are not the final authority. For believers, Christ's scripture they are the final authority. Nibyo ntabwo warizana Tade. Itabi ntabwo wajya kuri muzanira ngo narisengera. Wenda reka yatubwiye yagiye duha scenario zitandukanye. Hari ndi mu rugo umubyeyi akantuma, sibyo? Yego. Ibintu bimwe wenda nabyo biri debatable. Ariko hariho n'ibintu clear kuko ntabwo wambwira ngo papa aracuruza urumogi arangiza arambwira ngo dufatanye muri urwo rumogi. Nibaza yuko icyambere no kureba ijambo ry'Imana rivuga, ariko byo ndetanya nawe yuko tugomba kubaha ababyeyi ndetse no kuko kubaha ababyeyi n'igihe ntemeranya nabo hari uburyo bwiza bwo kubikoramo, kuko kubaha ababyeyi navuga ni ikintu kinini, kubyo n'igihe ntemeranya nabo nibaza yuko Bibiliya nk'abizera ari ukuntu itwigisha. Hari ahantu mu migani havuga ngo gusubizanya neza bihosha uburakari. Wenda ngerageze gufata nk'icyo kintu, hari uburyo ki nshobora kuba nabwira umubyeyi wanjye oya, ariko nkabikorana kubaha, nkabikorana guca bugufi, nkamwereka yuko I respect this office urimo, iyi office urimo, kuko ni Imana yagusizemo muri iyi office as a parent, you are authority here, ariko nanone ntabwo ugomba kwabiza authority Imana yaguhaye. Icyo gihe nkamubwira, ni nabyo bya bindi Petero igihe bashyirwaga imbere y'inkiko bakababaza nyine bababuza gukomeza kubwiriza abantu mu izina rya Yesu Kristo. Nibaza ko the same principle can be applied. Hari kuntu basubiza bavuga ese duhitemo kumvira Imana cyangwa duhitemo kumvira abantu? Nibaza ko n'ababyeyi bacu nitwibagire yuko nabo they fall in that category. They are people we have to respect, but in the Lord. Jewe nashaka yo emphasize igihe cyose iby'ababyeyi bakora hari ibintu biri culture, wenda biri debatable, ariko hariho n'ibiri clear black and white mu ijambo ry'Imana. Nibaza ko icyo gihe ntabwo nakumvira Imana aho kurusha kumvira ababyeyi banjye. Murakoze. Murakoze cyane. Tade baravuga ati tugomba kumvira ababyeyi ariko tufata ijambo ry'Imana nk'uko ryanditse muri Bibiliya, avuga ngo mwubahe ababyeyi banyu mu mwami kuko ari byo bibakwiriye. So iyo rero ivanyeho mu mwami Yesu, no kuvuga ko tububaha ariko igihe cyose badusaba ibintu bihuye kuko nuko by'umwami Yesu. So hari n'ibindi bidafite icyo bitwaye dushobora kububahamo nk'ingero zimwe papa Batsi yatubwiye, ariko nk'iyo bigeze kukuba njyewe niko mbitekereza, n'igitekerezo cyanjye nk'ikijyanye n'urushako cyo kuri jyewe uko mbibona biri very clear. Ntago muri Bibiliya batubwira ko ababyeyi rero bafite ijambo rya nyuma ku bijyanye no gushyingirwa kwacu. Nk'ubu rwose nk'urugero turaje tumuhe umwanya nawe mu kanya kumbwira nageze igihe cyo gushaka n'uwo nzashaka nawe ari ready. Ni byiza kumvira ababyeyi yego, nanabasengera nanabigisha, ariko bakomeje gutsimbarara kandi nkumva ko
kongera kwigiza inyuma umwaka cyangwa imyaka ibiri biri more dangerous kuri twebwe cyane, risk ishobora kuba ari nini kurusha no kubigira. Numva atari ibintu byoroshye, ntabwo wenda dufite igisubizo cyaba kiri white and black, ariko ntekereza ko ababyeyi nabo bagomba kuba bafite limite y'iyo ngiyo yo kuba tugomba kuba ariko mu mwami Yesu. So bigeze mu bintu rero banzi, numva ari ikindi kintu tugomba kurebaho. So Parufa abajije ikibazo nanjye nari nabajije, avuga ngo umubyeyi ngo agusuye anywa byeri akakubwira ngo kamugurire wakwanga, cyangwa se ugiye kumuzimanira akakubwira ati ibyo bitobe bimbana imbere urama byeri niba utayima ntabwo ngira. So nacyo nari nakimubajije agiye kugikomerezaho, ariko wenda hari n'abandi bashobora kuba bafite ibibazo ku byo amaze kuvuga deja. Reka manze numva icyo ndamukunda avuga na Tade, noneho Papa Batia aze guheruka. Okay, murakoze. Ufite ngiye ikintu nshaka kuvuga, bisa naho nashaka kubwira Thaddeus ko asa naho yagijuratinze, donc yakabije we mu ngero yatanze yabyagravye cyane. Njye numva iriya sanse Papa Batia yavugaga irumvikana, kuko nanjye ntabwo mfite, ariko mba mfite in case badakijijwe. Njye nibwira ko so atagutuma nzanira byeri cyangwa se nzanira primus hariya cyangwa urumogi ngo yawe yasingira n'urakije. Arakomeza cyangwa urumogi, yatanze urugero aravuga ati ufata acuruza nk'urumogi akakubwira uru runaka wajyayo acuruza nk'urumogi. Rero urumva biri nabujijwe no mu rwego rw'igihugu cyangwa se mu mategeko ya society umuntu abamo, ubwabyo ni icyaha. Ariko ubwo uremera ko ari byanyijwe na society, ntabwo nawe wajya kumugura urumogi. Ufate ko ari mu Buholandi urumogi, nanjye nabivuze mu Buholandi bararwemerewe kurunywa. Twe turebe noneho nk'Imana ntabwo ibyemera, turebe tuvuge ngo authority yacu ni Imana, reka tusimbuze Imana amategeko, noneho tubumve the godly way. Yes, komereza. Nibiza kujyamo aho ngaho rero biraza gusaba yuko bimera nk'aho bibaye nk'igice ahafu, kubaha umubyeyi ahafu. Ubwo rero muraza kutubwira se tuzuba umubyeyi ahafu, ariko birivuga ko tugomba kumwubaha. Noneho ubwo turaza gushakisha ese iyo Bible we cyangwa se ubwo buryo bw'umwami nibwo buzatuma in case sometimes umusuzugura, kuko numvise harimo ibintu byinshi bisa naho biba bikomeye cyangwa se biri exagere, ukumva ko cyaba ari ikibazo. Ariko no sense Papa Batia yari arimo niyo nawe mu kanya wari uvuze, njye ndumva ndi right kuri icyo kintu. Ndumva ntago nasuzugura umubyeyi muri iyo case imeze gutyo. Antumye nzanira inzoga runaka mwe, cyangwa se wenda nuza mu rugo ntago ndi bunywe umutobe, sindi bunywe fanta. Njye numva icyo kintu kiri clear kuri njyewe. Murakoze. Hari umuntu kubajije ngo mu mategeko y'Imana yubahiriza 9. Anyway, reka tusubire kuri Papa Batia. Raymond gakeya kugira ngo tugane ku musozo twakererewe. Okay, so murakoze cyane. Njye wenda ikintu nshaka kuvuga ni kimwe, ikibazo nari nabajije mu by'ukuri ndumva gisarawe cyagiye kibyara n'ibindi birebire. Noneho hari ukuntu umuntu abaza ikibazo mu kugisobanura ubwabyo nabyo bigatuma hazamo ibindi bibazo, nanone ugasanga biragenda bishura n'ibindi bintu wenda twajyaga dutekereza, ariko umuntu akaba afite personally, kubera ko wenda of course tuba dufite ibintu byinshi muri twebwe ibyo twahuye nabyo, so kandi birasanzwe. Hanyuma njyewe wenda icyo nashaka kuvuga, mu by'ukuri isa naho nabonye igisubizo nashakaga mbaza hariya kuri iyo ntuza, nubwo wenda n'ubusanzwe hari ikintu numvaga nari bukivugeho, ariko sindi bugire icyo nkivugaho. Gusa icyo nashakaga kuvuga ni ikirebana n'uburyo duhandoringa situation nk'izi ngizi, yaba urugero Kamanzi yaduhaye, yaba urugero Papa Batia yarimo atubwira mu kanya. Umubyeyi aragutumye yarakubwiye ngo genda ujye kunzanira urwagwa, uranyarutse cyangwa se uranze. Ibyo bintu rero ntabwo turi buze kubona igisubizo kiri crystal clear, kuko the answer to this question isaba icyo twakwita wisdom. Wisdom rero uburyo ndi bubisobanure ni ukuvuga ngo n'ibyo turi buze kuvuga bana ahangaha wenda mwanzuro twaza gufata ntabwo uza kuba umeze nk'itegeko as such, as law, cyangwa as a rule buri muntu wese agomba gusubmitingaho. Ni ikintu dushobora gusa gufata umwanzuro, ariko noneho application yacyo ikazaba izasaba wisdom
bitewe na context, bitewe na time, kandi noneho ugasanga byose dushobora gukora ibintu bitandukanye kandi twese ugasanga turi right bitewe na context. Nk'urugero ngewe ushobora kumbwira aka kanya ukambwira uti mwana wanjye genda ujye kunzanira primus 3 hariya, unzanira intore ebyiri, ibintu nk'ibyo ngibyo n'urugero. Ku bwanjye muri context ndimo ushobora kubwira papa nkabwira nti rero papa, nkurikije ibintu ndabyumva kandi ndakubaha cyane, ariko dore ibintu byabaye mu buzima bwanjye, ese bigenze gutya wanyemerera sinjye ukasobanurira? Ushobora kugira uburyo umusobanurira ukabyanga kandi papa akabyumva bigakomeza, ugasanga igisubizo cyo kuvuga no kiraza kuba fine. Noneho hakaba arihuze kugera nuvuga yes, nuvuga no biri buze kwanga. Hari ushobora kuvugira wavuga yes ugasanga ahubwo noneho bikuviriyemo wenda n'imbogamizi. Kuri papa base yatubwiraga avuga ati wabyemera, uburyo ushobora kubyemera bikaba ari byo bimbogamiza ahubwo yo kubangamira n'ubutumwa bwiza n'uburyo ari bitewe na context urimo. So rero ntekereza ko aha ngaha bisaba gusaba wisdom hamwe no gusenga nyine kwa kundi imitima yacu iri imbere y'Imana, ukamenya uko yitwara muri buri situation. Aha ngaha ngira ngo ntabwo turi buze kudrawingamo a final cyangwa se finite law kuri ibi bintu. Kuri icyo Yves yaravuze avuga ati papa araje avuye mu cyaro, nabyo bijya gusa. Araje avuye mu cyaro, araje yageze mu rugo, aravuga ati ndashaka yuko umpa wenda ungurira inzoga n'urugero, cyangwa se urabizi ko papa wanywa inzoga ugasenda yimugurira cyangwa ndayimugurira. Ushobora gusanga aka kanya ngewe ninkira kuri balance kuba papa ari bunezerwe cyangwa atari bunezerwe atari cyo kintu kimataringa gusa. Hari ukuba wenda uvuga nti mu rugo umugore wanjye we araza kwifata gutse, araza kwibireba gutse n'urugero, ukabalansinga ukavuga uti nkurikije uko bimeze papa ntabwo ari buze kubasha kunywera inzoga hano, nta nubwo hano inzoga ndi biyemere ko hinjira. Bigaterwa rero na context. Numva rero byose bishobora kuza kugira bikaza kumpa umwanya rero kuvuga ngo sindi buze kujija umuntu wabikoze gutya ngo mpite mujija gusa, cyangwa se ngo ndeke kugira, ariko cyangwa se ngo mpite mujustifia ntabanje kumva neza context yari arimo. Numva aho ngo kuri uru rwego, ariko kuri ibi bisaba gusubiza umuntu asabye wisdom, nuko mbyumva ngewe. So thank you. Right, so arakoze numva babate yasoza. Babate asoza. Murakoze. Icyo nshaka kuma icyo nshaka kongeraho kuri iki kibazo warumbajije kurikije iby'abandi, reka dufate imiryango yacu iri customized, ntago turi regular, ntago twese uko imiryango yacu imeze ari uko iteye yose, ariko reka dufate abari kuri uru rubuga benshi twarashatse abana basiribateri, kandi ntago turi gufata umubyeyi w'umusazi cyangwa wabaye wasi cyane, ariko ndi kureba ngo reka example ntoya yo kuvuga ngo uko umubyeyi nk'ubu nk'iwanjye ari abawokre ari data bukwe gacupa. Yego. So sinzi wari ushatse kuvuga. Yego komeza nta kibazo. Ariko hari ibintu usanga uko witwara iyo dukijijwe, hari personalite yo kuganza, hari personalite izana kuganza mu muryango, akabaza ngo kwa kanaka cyangwa kanaka ameze atya kuko uri determine mu mico, mu byo ukora byose, ntago ari wa wundi uhuzagurika. Ariko muri byo bavuga ngo uyu turamuzi noteye, hari ibyo batagusaba, hari n'ibyo batanakwinjiramo, hari n'inama bakora swati babona zishobora kukubangamira bakavuga ngo izo papa bata ntagomba kuzizamo, kuko nta ibintu bijyanye n'ukwizera ko cyane n'ibyo yemera, kuko hari uko abasetinze hari uko abagize. Rero ngiye muri context zacu ubu tutashatse kugeneraliza tukareba uko tumeze, uku ababyeyi bacu twese ndibaza uko tumeze
umubyeyi muzima yubaha urugo rw'umwana we cyane kandi agashaka kubahiriza, ntabwo aza kugira amusuzugurire mu rugo rwe. Umubyeyi muzima, umubyeyi ufite n'umuco wa kinyarwanda, ntabwo aza kugusuzugurira mu iwawe, ahubwo akubahirizamo kurushaho kugira ngo wubake neza. Nabwiye ngo ibyo ababyeyi badushakaho, first of all, ibyo ababyeyi badushakaho ni byiza, sibyo? Ariko ubwo hari parti imwe navuyeho ya wa mubyeyi uri irresponsible, ya wa mubyeyi ubwabyo ari ikibazo mu muryango. Uyo we mumufata nk'umurwayi, navuze ejo, mugazi bicuho, ibyo biba byararenze n'ibintu normal n'isi itashobora kwemera. Uwo rero ndi kuvuga ni ukora ibintu isi yemera ariko twe tutemera. Tudafata wa mubyeyi rero uri gukorera n'iby'isi ubwabyo itemera. Isi kugenda yemera ibintu rero aho nge niho navuze ngo tugomba kububaha kandi tugakora ibishoboka byose bagahinduka, kuko niwo mugambi dufite. Sinzi nimba ariko natanga conclusion kuri icyo kintu. Urakoze cyane. Ababatsi yarakoze byose, igitekerezo cye cyumvikanye cyane kandi ashubije ibintu bikomeye bikurikije umuco wacu n'aho turi na context. Icyo twafashemo ni ihame ry'uko tugomba kumvira ababyeyi bacu, baba bakijijwe cyangwa badakijijwe, keretse iyo tubona ko ari ibintu bitari mu mwami Yesu. Ibyo rero hari ibyo tutafasheho umurongo wo kuvuga ngo black and white, ariko ntago igihe cyose dukora ikintu tubona yuko kinyuranye n'ibyanditswe, tugomba kwirinda aho ngaho kugira ngo tunababere n'urugero cyangwa n'abandi bari mu rugo. Tadeyo yabajije ngo Bible authority versus culture. Ntekereza yuko hano twese turemera ko byanditswe byera ari byo biri hejuru, kandi twabonye ko ababyeyi bacu ntago bafite authority iri hejuru y'ibyanditswe cyangwa se ijambo ry'Imana, kubera ko iyo umubyeyi yakubujije gukizwa urakizwa. Iyo umubyeyi yakubwiye ibintu bidahuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, wemerewe kutabishyira mu bikorwa, kubera ko ushobora kubishyira mu bikorwa ukaba ucumuye ku Mana, ukaba wubashye umubyeyi wawe. Ntabwo wacumura rero ku Mana ngo wubahe umubyeyi, ahubwo wahitamo kubaha Imana. Njyewe nicyo gisubizo numva mfite. So dusoze dusoma Abafilipi ibice 2:3 kugera kwa 5. Dusoze dusoma Abafilipi ibice 2:3 kugera kwa 5. Umuntu hagizera mbere hadusomere kugira ngo dusoze. I think it has been a very long discussion, ariko byari ngombwa kugira ngo tutabica hejuru kuko biratwapplyingaho twese. 3:5 Abafilipi ibice 2:3 kugera kwa 5. Ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi, ugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Amen. Wadusomera n'Abefeso ibice 5:21. Hano bimwe baratubwira ngo hari amabwiriza cyangwa se hari instructions Bibiliya iduha zadufasha kugira ingo nzima kandi zikora ahantu hose, yaba ku mugabo, ku mugore, ku bana, twese nk'umuryango. Bimwe muri ibyo aribyo batubwiye. Abafilipi ibice 2:3 kugeza kwa 5 batubwira ngo ntitukakugira icyo dukora kwiremera ibice, do nothing through selfish ambitions, ukora ibintu nyine tugamije kwinezeza or conceit, but in lowliness, mu kwicisha bugufi, lowliness of the mind, let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interest but also for the interest of others. Wese ye kwishyira imbere arebe
ashyira imbere mugenzi we. Batubwiye ko ibyo ngibyo bikora kuri twese. Abafilipi ibice 2, abafeso ibice 5 nako 21 naho hadusomere, ndumva turi buze gusoreza. Aravuga ngo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo. Amen. Nuko ngo bavuga. Okay, mugandukirane kubwo kubaha Kristo. Mu Cyongereza havuga ngo submitting to one another in the fear of God. Kubwo kubaha Imana. Zimwe muri instructions batanze aha ngaha, iyo umuryango wawe utari uwa Gikristo bakundi, ni ngombwa kutareba ku batizera bo mu muryango wawe bakora ibyaha kuko bataramenya Kristo, nawe niko wabagaho kera. Ibuka ko Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha nk'uko byanditswe mu Baroma ibice 5:8, ubereka urukundo ku buryo bugaragara. Izi ni guidelines baduhaye hano, twazisomaho izo zisoza inyigisho kugira ngo ejo kuwa gatatu tuzajye kuri ntuze ya nyuma. Ya kabiri, ubazane kuri Kristo ukoresheje ubuhamya bwawe bwiza. Bagore mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo, nubwo baba ari nta jambo bavuze, babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanyije no kubaha. Noneho ngo nubwo ayo magambo abwirwa abagore, ariko ashobora no kubwirwa umukristo wese ufite abo mu muryango batari bakizwa. Ubuhamya utanga ni ingirakamaro mu kwihana k'umuryango wawe. Aho kubanegura cyangwa ngo ukoreshe imbaraga, ubagaragarize kwizera mu bikorwa byawe. Iyo mubana ariko mutarashyingiwe, ni ukuvuga mutari umugabo n'umugore, nubwo ari rusange mu mico y'iki gihe kubona abantu batarashyingiwe, Bibiliya yo ibyita ubusambanyi. Mbese we na mugenzi wawe mwashyingiwe, ndumva tutabifitemo hano muri New Generation ku buryo bwemewe n'amategeko, ariko dushaka ko tubifite mu bo disciplinga cyangwa duhora nabo. Niba atari byo, ni ngombwa kubikosora. Ushobora gushaka umukuru w'itorero cyangwa umupasiteri cyangwa undi mukuru muri Kristo akakugira inama. Iyo uri ingaragu, hano bavuze ngo iki ingaragu isabwa ni ukugumana ubusugi cyangwa ubumanzi, yirinda gusambana mu gihe atarashyingirwa. Irinde kubw'umugabo cyangwa umugore wawe, uzabona Imana iragushakira ibyiza. Kandi niba utarashoboye kwirinda, wihane icyaha cyawe, saba Imana igufashe kugufasha kubaho mu tungane cyangwa mu buzima bwejejwe. Ushobora gushaka cyangwa se umukristo cyangwa se umupasiteri akabigufashamo akabigufashamo. So ibi nibyo twize uyu munsi, nibyo bikubiye muri iyi nyigisho twatangiye ejo y'intambwe ya 12. Niba nta muntu tuniga mu ijambo, nabashishikariza kuza gusoma Abefeso ibice 2:3 kugera kwa 5, kuko niryo jambo tuza gufata mu mutwe uyu munsi. Bivuga ngo ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima. Umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Tuzagifata mu mutwe, mugende mugisome ku buryo kwa gatatu ubwo tuzongera guterana muzaba mwagifashe, kugira ngo bidushoboze kujya kuri step ya nyuma 13 ivuga gukurikira Kristo. Bidushobokeye twazatangira kwa gatatu. So tuzagerageza ku-exercisinga kuyifata mu mutwe kwa gatatu. Wenda bashyashya batabizi, tugira amateraniro kuwa mbere, kwa gatatu no kwa gatanu hano kuri Zoom, n'ubundi kuva saa 12 kugera saa 1 n'igice, nubwo umuntu atugeze saa 2 kubera ko akerewe gutangira no gusoza. Hanyuma no muri weekend nabwo kuwa gatandatu no ku cyumweru nabwo, kubera muri iyi minsi turi mu rugo. Rero Imana ibaha umugisha. Niba nta muntu tuniga ngo ikintu yumva kigiye akakorogoshwa cyangwa se akantu k'akangononwa yaba afite, twasoza. Niba hari yakavuga. Asa naho ari ntako. Imana rero ibaho umugisha, mwakoze cyane. Mwaza twashima Imana dusoza tugasenga. Twasenga dusoza, noneho niturangiza gusenga muze gushyiraho video dusuhuzanye. Noneho niturangiza bafite ka cyayi bakanywe, hanyuma dutandukana. Ariko nitumara gusenga biba byiza yashyizeho video tukanamenyana, ko taziranye tukibwirana. So nagira ngo nsabe Kamanzi niba hari hafi cyangwa Claire adushimira Imana kubw'uyu munsi. Twavuze byinshi ariko Imana idushoboze. Thank you. Mwami Yesu turagushimira, turaguhimbaza